ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo iki Imana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse. Iki Imana yanditse ku buzima bwawe yamaze kucyandika. Niba yaranditse kuzaba iki ngiki yamaze kucyandika, nta uzagisiba, nta uzagihindura, nta uzakivuguruza. Iki Imana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse. Kandi reka nkubwire ngo kirahari. Amaso y'umubiri ntabwo ari kukibona kubera ibihurimo. Reka mbabwire ko ibihe bijya bituma tutabona ko hari neza y'Imana tuzabona. Ibihe bidutera kwisuzugura. Ibihe bidutera kubona nyine ko turaho turi insuzugurwa. Ariko iki Imana yanditse ku buzima bwawe yamaze kucyandika. Nari mbivugiye ko hejuru y'abantu haba abandi, hejuru y'ukomeye haba abandi bakomeye. Umuntu yasinya inzandiko z'uko uzapfa, hakaza uzisinyura agasinya izivuga ngo uzabaho. Birashoboka ko hari uwakurenganyije, birashoboka ko n'uyu munsi waba uri kurenganywa. Ariko umva ijambo ngufitiye. Niba umuntu yakwandika kutazabaho hakaza umuntu akamuvuguruza, ibyo birashoboka. Ariko iyo Imana yanditse ngo uzabaho, nta muntu ushobora guhindura ikintu Imana yanditse ku buzima bwawe. Ibyo abantu birahindurwa, bihindurwa n'abandi, ariko icyo Imana yanditse iba yacyanditse. Nje kugutangariza ngo icyo Imana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse. Kandi nkundira nkubwa ino jambo. Iyo abantu bajya kuguca intege no kugutaramana, bahera ku buhamya bw'ibyo bazi, bahera ku buhamya bw'amateka yawe bazi. Ariko reka nkubwire, hari icyo Imana yabahishe. Yabahishe password y'ubuhamya bwawe bw'ejo hazaza. Bazi ubuhamya bwawe bw'ahashize, ariko ntibazi ubuhamya bwawe bw'ejo hazaza. Ubuhamya bw'ejo hazaza buzwi n'Imana. Bashuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Reka nanone twongere dushimire Imana iduhaye umwanya kugira ngo tugandi ijambo ryayo, kandi namwe tubashimire. Mufate umwanya wanyu, mugafata amayinite yanyu kugira ngo mukurikirane ubutumwa bwiza. Ndabizi neza yuko hari benshi bahembuka ku bwabwo, kandi nanone twongere tubashimire uburyo musheyaringa n'abandi. Ushobora kudahagarara hano ngo uvuge ubutumwa, ariko buno butumwa bwagufasha cyangwa n'ubundi ubwo aribwo bwose bwavuzwe n'abandi ukabusangiza abandi. Birashoboka ko hari ubugingo bwakira kubera wowe utabwirije, ariko wamushangije ubutumwa bwagufashije. Rero Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha mwebwe mukomeza kudukurikirana umunsi ku munsi ku Irere TV, kandi mugasangiza n'abandi ubutumwa bwiza. Tujya twumva amakuru y'abahemburwa, nubwo nicyo tuba twifuza, nicyo tuba dusenya, nicyo tuba dusaba Imana, kandi dushima Imana ko ikomeje kubikora. Reka dusenge Imana maze tuganire ijambo ryayo. Imana turagushima ko duhaye umwanya mwiza wo kuganira ijambo ryawe. Njyewe ugiye kurivuga ushoboze, ubwaryo ririhagije. Ndasengera imitima igiye kuryakira n'amatwi agiye kuryumva kugira ngo baze guhemburwa naryo. Turagushimiye ko ubyumvishe, kandi kuri buze gukora ibirenze ibyo tugusabye kuko imbaraga zawe zingana. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Kadusome mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 19 umurongo wa 21, turageza ku murongo wa 22. Hari ijambo rivuga ngo, nuko abatambyi bakuru b'Abayuda babwira Pilato bati, ntiwandikeho ngo umwami w'Abayuda, ahubwo wandikeho uti yiyise umwami w'Abayuda. Pilato arabasubiza ati, icyo nanditse nacyanditse. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo iki Imana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse. Iki Imana yanditse ku buzima bwawe yamaze kucyandika. Reka mbisubiremo, iki Imana yanditse ku buzima bwawe. Niba yaranditse kuzaba iki ngiki yamaze kucyandika, nta uzagisiba,
nta uzagihindura nta uzakivuguruza ikimana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse kandi reka nkubwire ngo kirahari amaso y'umubiri ntabwo ari kukibona kubera ibihurimo reka mbabwire ko ibihe bijya bituma tutabona ko hari neza y'Imana tuzabona ibihe bidutera kwisuzugura ibe bidutera kubona nyine ko turaho turi insuzugurwa ariko icy'Imana yanditse ku buzima bwawe yamaze kucyandika yabwiye Yeremiya ngo nakumenye utarabura usoro mu nda ya mama wawe ndangije ndakweza ndagutunganya kandi ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amanga bivuze ngo Yeremiya azahanura amaze gukura ariko Imana yamwanditseho kuba umuhanuzi akiri mu nda ya mama we bivuze ngo icyo tuzaba cyo Imana yakigennye kera Imana yagishyizeho kera Imana yagiteganyije kera hari ibyo maze kugenzura umuntu ashobora kukurenganya bitewe na titre runaka afite ejo hakaza ufite ubushobozi burenze ubwe akakurenganura tujya twumva umuntu akarenganywa mu rwego runaka ejo ubuyobozi abanyamategeko bakaza bakamurenganura bakoresheje itegeko hakaba hari itegeko ryamurenganyije ako hakaba hari n'indi itegeko rimurenganura umuntu akaza akanyaga umuntu ibye yitwaje uwo ari we n'icyo ari cyo ejo hakaza undi urusha ubushobozi wamunyaze agafata ubushobozi ahawe akabukoresha asubiza wa muntu ibyo yanyazwe mu buzima bwa buri munsi tujya tubibona umuntu ashobora kukurenganya n'umuyobozi w'umudugudu uwakagareje akakurenganura uwakagari yakurenganya umurenge akakurenganura umurenge yakurenganya uwakarera akakurenganura nguko kwinzego zigenda zizamuka usobora kurenganywa n'umukozi mukorana umukoresha wanyeje mwisi niko bigenda umuntu ashobora kugambirira kukugirira nabi ejo akabura imbaraga zibisohoza ariko nje kukubwira iki nari mbivugiye ko hejuru y'abantu haba abandi hejuru y'ukomeye haba abandi bakomeye umuntu yasinya inzandiko z'uko uzapfa hakazuzi sinyura agasinya zivuga ngo uzabaho n'abayuda murabizi niko byagenze Hamani yasinye ko bazapfa ariko Imana ibihinduye hasinywa izibesha habayuda birashoboka ko hari uwakurenganyije birashoboka ko n'uyu munsi waba uri kurenganywa ariko umva ijambo ngufitiye niba umuntu yakwandika kutazabaho hakaza umuntu akamuvuguruza ibyo birashoboka ariko iyo Imana yanditse ngo uzabaho nta muntu ushobora guhindura ikintu Imana yanditse ku buzima bwawe ibyo abantu birahindurwa bihindurwa n'abandi ariko icy'Imana yanditse iba yacanditse nje kugutangariza ngo icy'Imana yanditse ku buzima bwawe yaracanditse nubwo uri kunyura mu bikomeye nubwo uri kunyura mu bigeragezo niba Imana yaranditse ngo uzakomeresha nubwo byagenda gute icy'Imana yanditse kizasohora niba yaranditse ngo uziga amashuri yarangize nushaka kube warabuze minerva icy'Imana yanditse kizasohora kandi kirahari mbibutse ko abantu badutekereza hari uko batubonye Imana yadutekerejeho tutarabaho ari ugambirira kukugirira nabi abigambirira ari uko yamenye kuriho ari n'ugambirira kukugirira neza abigambirira ari uko yamenye kuriho ariko ndashimira Imana yagambiriye tutarabaho igambirira ko izakugirira neza n'ababyeyi bawe bataragena kuzakubyara bijya biba ugasanga umudamu aratwise bamuroze bashaka gukura miyondi
ariko kubera iki bamuroze niko bamenye yuko atwite ariko imana yamenye uwo mwana na mama we ataramutwite imugambiriye aho ataramutwite umuroza agambiriye yamenye ko umubyeyi atwite ariko imana yagambiriye ataranamye umubyeyi ataranamenya ko atwite ataranasama yewe bivuze ngo nabango humura komera umutima sinzi bikugerageza sinzi ibyo uri kunyuramo ariko ikimana yanditse yaracyanditse ku buzima bwawe kandi nta uzagihindura nta uzakivuguruza nta uzakiburizamo oya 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 bazakugeragereza hano imana igisohoreza handi reka ubwire ngo nkuko nta wagomera umugezi ngo bikunde buryo ufungira amazi ahanga buri hari umuntu wagenda ngo hagarike nyabarongo bishoboka urano umugezi utemba uyafungiye hanga yashakira handi nzira ni nkuko nk'umugambi w'Imana wicyanditse ku buzima bwa nta wazagikumira nta wazagihindura nta wazakivuguruza iki Imana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse kandi nkundira nk'ubwa ino jambo iyo abantu bajya kuguca intege no kugutaramana bahera ku buhamya bw'ibyo bazi bahera ku buhamya bw'amateka yawe bazi ariko reka ubwire hari iki Imana yabahishe yabahishe password y'ubuhamya bwawe bw'ejo hazaza bazi ubuhamya bwawe bw'ahashize ariko ntibazi ubuhamya bwawe bw'ejo hazaza ubuhamya bw'ejo hazaza buzwi n'Imana burya abantu badufataho ijambo bahereye ku mateka y'ubuzima twaciyemo ariko icyo Imana yakoze ntibaza amateka yacu y'ejo ntibaza ubuhamya bw'iby'Imana itekereza gukora ntibaza ubuhamya bw'iby'Imana igambire gukora niyo mpamvu uvuga ntavuga hazaza avuga hashize kuko ariho azi ijambo ryavuze ngo nuko abatambyi bakuru babwira Pilato bati niwandikeho ngo umwami w'Abayuda ahubwo wandikeho uti Yesu umwami w'Abayuda icyo hano ni giye babambaga Yesu abakuru babwira Pilato bati turagusabye bivuze ngo bari bazi ko ari we bari bazi ko ari umwami bari babizi ko ari umwami ariko ntago bashaka kwa mahanga ntago bashaka kwisimenya kwa ari umwami hari ico abantu bashaka gupfukirana badashaka ko kimenyekana ariko ikimana yanditse yaracyanditse nta uzapfukirana ikimana yanditse ku buzima bwawe ngo bikunde bari babizi ko ari umwami baravuga ati mu buryo bwiza rero reka tubyandike tubeshe ko atari we ahubwo ko yiyise umwami w'Abayuda ariko ko atari we nta wapfukirana icyo Yesu yanditse nta wagitwikira ngo bikunde n'umunsi Yesu azuka abari barinze imva ya Yesu ngo bamaze kugwa igihumure Yesu azutse abakuru babimenye baraza babwira barindaga imva ati gahunda niye tugiye kubaha amafaranga ariko ntimuvuge ko Yesu yazutse nibari bakeneye kwiyinkura imenyekana ariko yari yabivuze mbere yuko apfa aravuga ngo nubwo mugiye gupfa ni mistatu mu mistatu nzazuka babona ko icyo yavuze kirasohoye bati kuyoba kwa nyuma kuzaruta kwa mbere bashaka kubipfukirana ngo batangane amafaranga ariko nta wapfukirana ikimana yanditse ikimana yanditse ku buzima bwa kigiye gusohora nta uzagipfukirana nta uzagipfukirana ngo bikunde abasigari ngo barataha bageze mu rugo urumva uwatahaga adafite amafaranga atahanya amafaranga birashoboka kwenda n'igihe cyo guhembwa cyari kitaragera ariko abagore babona batahanya amafaranga kandi atandukanye nayo bajyaga batahana urumva yari menshi urumva amafaranga yo guhisha inkuru nk'iyo ngiyo aba ari menshi bakabwira abagura ati nimugende muhahe Yesu yazutse ariko ntimubivuge umugore yagera kuri butike nyiri butike yareba ibintu umugore ahashya bati ko nsanzwe mbiza umushahara umugabo ahembwa ko nzi uko bahaha Ifite akwatirega impamvu turi guhaya imivuka nta yindi Yesu yazutse ariko ntubivuge Yesu inkuru iramamara iramenyekana ko Yesu yazutse nta wapfukirana icyo Yesu yanditse ngo bikunde icyo Yesu agiye gukora nta uzagipfukirana ngo byemere kubera iki icyo yanditse yaracyanditse nkuzanije abaho icyo yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse
abakuru rero babwira Pilato bati ntiwandikeho ko ari umwami w'Abayuda ahubwo wandikeho ko yiyise umwami w'Abayuda Pilato arababwira ati ibyo muvuze byari byo twakabikoze ariko namaze kwandika kandi cyo nanditse njyewe nacyanditse haleluya icyo Yesu yanditse yaracyanditse nta wamubwira ngo nabihindure nta wajya kumuvuguruza yamaze kwandika byararangiye kandi reka nkubwire turashimira Imana yanditse bo batarandika yanditse mbere yuko bandika yagambiriye mbere yuko bagambirira yatekereje mbere yuko batekereza hari ibyo bagambire kuzagukorera ariko yagambiriye mbere yuko bagambira Yeremiya avuga ngo nzibyo nibwira kubagirira nibyiza sibi kugira ngo mbare mutima w'ibyo muzabona hanyuma hari ibyo Imana yibwiye kera utarabaho ndeba ngo humura sinzi imisozi muri byo ngo nyura mu misozi nyura mu mataba hose niko harusha umutima bango ariko nyasaba uwiteka uwiteka ntatinde kunyumva ntatinde kunyumva reka ngutangarize wowe unteza amatwi mubyeyi unteza amatwi ntabwo nzi ibibazo uri kunyuramo sinzi ngorana uri kunyuramo ntago nza makuba simbizi yewe mugabo unteza amatwi sinza huri sinzi ibihuhagazemo Yewe musore n'umukobwa sinzi ibihe muhagazemo ariko reka mbabwire ngo icyo Imana yanditse ku buzima bwanyu nta uzagisiba yaracyanditse kandi ntiyacyanditse gusa ngo bihere mu nyandiko izakivana mu nyandiko igishyire mu bikorwa ariko reka ngo uhaye amakuru icyo Imana yanditse ku buzima bwa yaracyanditse njya mbaho ubuhamya bw'ubuzima nanyuzemo njya mbubaha ariko nubwo nari muri ubwo buzima bugoye bumeze gutyo hari icyo Imana yaranditse ku buzima bwanjye kandi icyo gihe nari mburimo sinakibonaga reka nkubwire ko ubuzima ubayemo ntabwo uri kubona ko hari ikintu Imana yanditse ku buzima bwawe Igihe nari mayoba 2008 sinabonaga ko Imana yanditse ko umunsi umwe nzaba ndi umugabo ndi mu rugo rwanjye mfite umudamu n'abana ibyo sinabibonaga Igihe nari maze kuba impfubyi mfite imyaka 794 ntabwo nabonaga ko hari umunsi nanjye nzagira bankomokaho nkitwa papa w'abana Igihe nabonaga sigaye meze nk'igiti cyatemwe sinarinzi ko mu by'Imana yanditse ko nzashibukwaho n'abakobwa n'abahungu reka nkubwire ibyo utari kubona si uko bidahari birahari Imana yarabyanditse ariko harageze ngo ibyo ngibyo yanditse ibivane mu nyandiko ibishyire mu bikorwa by'Imana yanditse ku buzima bwawe ku bw'abana bawe ku bw'urugo rwawe ku bw'umuryango Imana igiye kubikura mu nyandiko ibishyire mu bikorwa Impamvu utabibona biracyari mu nyandiko Imana igiye kubikura mu mpapuro ibishyire mu bigaragara Mbibutse ko twiringiye Imana itagaragara ariko ikora ibigaragara ifite amaboko ataboneka ariko akora ibiboneka uko kuboko nta kundi ni Yesu Narije kubwira ngo icyo Imana yanditse ku buzima bwa yagize gute yaracya komera utuze umutima nubwo ugeragezwa nubwo kubitwa hirya no hino n'imiraba n'imiyaga ariko hari icyo Imana yanditse ku buzima bwa kandi reka ngutangarize ngo igiye kukivana mu nyandiko igishyire mu bikorwa niba yaranditse kuzakora akazi keza witerwa nuko umaze imyaka irenga 5 udakora igiye gukora iyo nyandiko y'akazi mu mpapuro yanditse ibishyire mu bikorwa ujye mu kazi ko yanditse kuzabya nusha kumaze 10 n'ingahe nzu wamaze 18 hirya 18 babyaye kabiri kuko nubwo yagira ariko yanditse ko azabyara imana yanditse kuzabya aho umuntu uzapfuta byaye yanditse kuzashaka uzapfudasha nishaka ibaye 45 kuko nta jambo imana ivuga ngo rihere ico yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse komera utuze umutima kirahari kugeragezwa gukubitwa hirya no hino kwitwa amazina atandukanye ukitwa oya ibigeragezo bijya bituma baduha amazina tutahawe n'ababyeyi ariko bayaguha batayaguha icyo Imana yanditse ku buzima bwe yaracyanditse bakwirukane bakurwanye icyo Imana yanditse kandi ngo ni byiza nibyo yibwira kutugira mu migambi y'Imana hari mu byiza nubwo tunyura mu ntamba n'ibigerageze ibifite ibyishaka kutwigisha ariko muri gahunda ya mbibutse ko uyu mubyeyi agiye kubyara aribwa n'igise ariko inyuma y'igise haba hari umwana izo ntamba uri kunyuramo ibyo bimeze nk'ibisa ariko hirya y'ibise hagiye
kuzuza umwana umeze nk'uri kugiye kubyara umeze nk'uri kunda reka ahombwire ngo ibise burya bibanziriza umwana ariko iyo umwana amaze kuza ntago wibuka byabise reka nkubwire ngo uko kugeragezwa ni nk'ibise biri kukurya ariko hirya y'ibyo bise ugiye guhura n'ikimana yanditse ku buzima bwawe uzaturaga rurimbe uzashima iyo umubyeyi amaze kumushyitsa hasi impundu ziravuga aranezerwa ntabakibuka reka nkubwire ngo ibyo bigerageza izo ntambara ni nk'ibise bibanziriza umwana ni nk'ibise bibanziriza kubyara ugiye kubyara ikimana yanditse ku buzima bwa kigaragare imana ibaho umugisha kandi bani bagire neza reka dusenge dushimira imana yuko icyo yanditse ku buzima bwacu yacyanditse murakoze cyane imana turongeye turagushimira ko kwizerwa no kwiringirwa ibyo tunyuramo bijya bitwihebesha bigatera imitima yacu guhagarara tugatakaza ibyiringiro ariko ijambo ryihumure aya masaha nuko icyo wanditse ku buzima bwacu wacyanditse nta uzagihindura nta ukomeye nta woroheje nta munyabwenge icyo wanditse wamaze kucyandika bano bakuru babwiye Pilato bati ntiwandike uko ari umwami w'Abayuda nubwo tubizi ko ariwe ahubwo wandikeho ko yiyise umwami w'Abayuda Pilato ati byo muvuze byari byo ariko icyo nanditse nta cyane turagushe abarozi bahaguruka abapfumu bahaguruka abakonikoni bahaguruka nta wasi bikimana yatwanditseho ababyeyi baneza amatwi abagabo baneza amatwi abasore n'abakobwa baneza amatwi turagushimye ko icyo wanditse ku buzima bwacu wacyanditse kandi ugiye kukivana mu nyariko agishyira mu bikorwa tuzagushima tuguhimbaze tubisabye twizeye mu izina rya Yesu amen